Murakoze cyane nyakwa perezida perezida wacu dukunda perezida wacu bwite ari he ari hariya muri 108 yego komeza amazina yanjye nitwa Kitegetse Veniste nkaba ndi umukora bushake waturutse mu karere ka Nyarugenge umujyi wa Kigali nyakwa perezida wacu twagira tukomenyeshe ko uyu munsi umukorera bushake wese yishimye kuko yahuye na roro mwodo we uyu munsi nyakwa perezida wa Repubulika abantu benshi bazaga imbaraga zidupushinga zigatuma dukora ibikorwa by'ubukorera bushake mu byo dukora umunsi kundi hari muri covid abantu baba barabana nicyo kibamara ubwoba ubwo cyabutumaze nuko uri umutoza w'ikirenga ibyo dukora byose niho tubireberaho nyakwa perezida nyakwa perezida urubyiruko rw'u Rwanda abakora bushake b'u Rwanda nta wabahiga ku isi hose impamvu nta wabahiga ku isi hose nuko dufite ibanga tugendana aho tugiye hose iryo banga ntarindi ni umutoza w'ikirenga tubarusha urakoze cyane nari mfite icyifuzo nkuko wadutoje nyakwa perezida wadutoje kutagira ibibazo nanjye nifuje gutanga igitekerezo gifasha kubaka igihugu cyacu no gukomeza umuco w'ubukora bushake mu rubyiruko rw'u Rwanda nyakwa perezida wa Repubulika abajene urubyiruko abakora bushake hari abarangiza kwiga bamara kurangiza kwiga hari icyo bita imenyereza mwuga professional internship cyangwa se internship isanzwe turifuza ko iki gitekerezo ngiye gutanga mutoza w'ikirenga nuramuka ugihaye umugisha ndabizi neza ko mu gihugu hose cyata kiba applicable gerageza ntabwo nzabiha umugisha gusa nzabikurikirana menye ko urakoze cyane nyakwa perezida wa Repubulika turifuza yuko nzabisaba abagomba kubigeramo uruhare bashobora kubigeramo uruhare hanyuma turebe ko abantu ba muri mu ishoramari ritandukanye riri mu Rwanda abantu baha amahirwe urubyiruko rukajyamo icyo gitekerezo turifuza yuko byibuze ikigo cyigenga cyangwa ikigo cya leta inzego zose za leta byibuze bakwiha intego yuko bajya bahimenyereza mwuga abakorera bushake mu gihe barangiza amasomo nibyo rwose cyemeranije soza urakoze cyane soza nyakwa perezida wa Repubulika abakora bushake twese twahisemo kuba team PK uturi imbere tukuri inyuma urakoze cyane reka twaje arakoze cyane mugenzi wacu reka twakire n'ikindi gitekerezo Rwanda Fact TV Muze turwubake.